turashimira umushumba na madame we nabana be turashimira pastori bose bungirije mu gitondo cya Nazareth abagabo babona badamu nabana be turashimira ministere y'abanaziri umuvugizi mukuru King na madame we abana babo Katore na madame n'abana babo na mwene data kuzi w'Imana mu bubiri Australia umudamu n'abana babo shimira abana ziri wese kuri rusange mwemeye guhamagara ijuru n'amatayi kugira ngo tubane hano muri ibaho umugisha shimire ukoze b'Imana n'imiryango yanyu kuba muwahe mukorera Imana muri iki gihe ndabishimye cyane muri abantu beza muranubaka ko nta muntu wiyubaka wenyine umuntu agirwa n'abandi kandi nta wikomeza umuntu akomezwa n'abandi kaba narimba kumbuye shima se pema siku hiyo ni ya shangwe Siku hiyo ni ya shangwe na furaha waamini watakapo pumzishwa siku hiyo ni ya shangwe na furaha waamini watakapo pumzishwa wagonjwa wote watavikwa vikwa ili dawa kunywa wagonjwa wote watavikwa vikwa na magonjwa siku hiyo ni ya shangwe kwa vilema watatembea vizuri kwa miguu yao siku hiyo ni ya shangwe kwa vilema watatembea vizuri kwa miguu yao watu amadama mazizini ulema akapoto siku hiyo ni ya shamba wa mabubu wataongea vizuri haleluya siku hiyo ni ya shamba wa mabubu wataongea vizuri Hallelujah! Atamsifu Bwana Yesu kwa vinywa vyao Watafurahi kuimba na malaika Watamsifu Sifu Sifu Hallelujah! Hallelujah! Watamsifu Bwana Yesu kwa vinywa vyao Watafunuliwa macho Haleluya Siku hiyo ni ya shangwe Vipofu Watafunuliwa macho Haleluya Watamona Mona Mona
mona mona mona mona hey hallelujah what a mona what a mona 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 mokosi hallelujah what a mona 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 hallelujah what a mona Watamona na Yesu kwa macho yao Abatansi ni itwa mata Tamahis Muhoza Damu numwe Shumba w'itoro rya Holy Spirit Fire Church mu Bugande tuganire kuri topic yandaye mu muri kirisho ndayizuka na murukere nigeze kuisoma muri Foursquare ivuga iminota 5 bipa abantu nkuka wera yambuye ngo nyire kuri musozi nimugire mutya komera imana bashi topic iravuga ngo kungali chombo kungali chombo haracyari igikoresho Kungali chombo. Kungali chombo. Harachari igiko resho. Mundu se kusoma neza bibiliya. Ibishakozwe ni ntumwe ibice bicenda n'umurongo wa 14 wa 15 Kadusome mu izina rya Yesu byakozwe n'intumwa ibice 9 murongo wa 14 n'uwa 15 Kandi nino afite ubutware abuhawe n'abatambyi bakuru bwo kuboha abambaza izina ryawe 15 Umwami aramusubiza ati Falome akamjibu genda kuko uwo muntu ari igikoresho nitoranyirije Nitoranyirije ngo yogeze izina ryanjye yogeze izina ryanjye imbere y'abanyamahanga sukuma nabami imbaraga zima nabisiraheli amen gitabo cha Nehemia Nehemia igice cya mbere umurongo wa mbere ni uwa kabiri yo mirongo kwariyo ikaze igitabo cya Nehemia gice cya mbere umurongo wa mbere n'uwa kabiri mutwe w'amagambo uravuga ngo Nehemia yumva inkuru z'ibyago by'abi Yerusalemu amagambo ya Nehemia mwene Hakariya mu kwezi kwitwa Kisirevu mu mwaka wa 20 ubwo nari ibwami ishushana Hanani wo muri bene data yaraje azanye n'abagabo bavuye ibuyuda mbabaza inkuru z'abayuda barokotse abari barasigaye batajyanywe ari imbohe mbaza n'inkuru z'i Yerusalemu gatatu barambwira bati
abari barata abari batagiye mu bunyage bagasigara mu gihugu cy'Ubuyuda bagize amakuba menshi baratukwa kandi inkike z'i Yerusalemu zarasenyutse n'amarembo yaho yarahiye. Kristo umuntu umubwire ngo uje ubimenye kuri igikoresho umubarize gusimusa urabizi kuri igikoresho bahaye ikaze mu ijambo ry'Imana nashe nagize umugambi wo kugenda gahoro gahoro nibishoboka biraba kandi nibidashoboka nyere turagenda kujuru yo mpamvu navuze ngo ngende gahoro gahoro kugira ngo ntibagirwa n'abantu bamwe kubashimira nari mbakumbuye mperukano Kaluvari igikorera hano na n'umunsi wa overnight kandi ndabona mwarahinduye ibintu bimeze neza biri smart mushumba hano nimba azayibuka ari amasezerano menshi twataramanye nawe na mushumba Monikaba Imana yagivuga kuko turi abantu bakuru ko navuze narangije none nshimiye Imana kuko yabikoze komera Imana mashini ubwo tarangije isi ifite ibikoresho igihugu gifite ibikoresho inzu y'umuntu iba mu bikoresho ikigo cy'ishuri kigira ibikoresho kampani igira ibikoresho Nazaren ifite ibikoresho Amerika ifite ibikoresho Urwanda urufite ibikoresho uyu mukoroba w'uyu munsi wa none ikibazo si ibikoresho ikibazo si kunosi sino kubigira ikibazo bikora mu gihe bigakoreshwa gute tangazo irindi tangazo rikomeye kandi nkubwira kuko w'agaciro ariko nakuzaniye mushira mu buryohe mushira mu burakari waya kurangara umenye kukuri iki uri igikoresho umwanditsi yaranditse aravuga ngo mu nzu y'inyumba ngo harimo ibikoresho byinshi ariko ngo si ko byo byose bigirira nyirabyo akamaro Musifuni musifuni Mungu wetu kwani ametutendea mema tutamusifu tu aliyetoka juu shangilie ni mwokozi wetu naisubiramo yagize imbaraga mu mutima ke musifuni musifuni Mungu wetu kwani ametutendea mema tutamusifu tu aliyetoka juu shangilie ni mwokozi wetu musifuni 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 Mungu wetu kwani ametutenda mema tutamusifu tu aliyetoka juu shangilie ni mwokozi wetu nimusamuri bikasagira komeza nimuvuge ngo haleluya ubuzima bwawe numenya kuko uri igikoresho uzagirira akamaro wewe ugirira akamaro abaza gukomokamo ugirira akamaro igihugu cyawe ugirira akamaro isi ugirira akamaro Imana ariko nutamenya kuri igikoresho tuzigirira akamaro n'abaza gukomokamo ndakamaro basabona n'igihugu ndikizabona akamaro kuri wewe n'Imana gusa ntizazi ngo ivuze induru kubera ikitwamuremye ariko umunsi umuzafu
kwitwa kwa uyu ari umukozi tarangwa namagambo arangwa nibikogwa nipe masikio hapa ni wapene igihe cyose utazimenya ijuru rizemera kuko ubutayu bukuba kandi ubwo butayu bukwigisha nk'umuntu warangaye kutamenya kukuri igikoresho Isiraheli bamaze gukora amakosa tibimenya kibamenya kukora igikoresho Imana ibajana mu bunyage bagenda mu bunyage inshuro zitatu isura ya mbere bagiye n'umugabo witwa Yohayakim wa kabiri Yohayakim wa gatatu Sedekiya umugabo batoboye amaso kubera kutimenya ko ari igikoresho itaka ryose iyo utimenya kukuri igikoresho shobora kwinjira mu butayu kandi ubutayu kugira ngo uzabuvemo nuko ugomba kubona umugabo wamenye ko ari igikoresho rekamanuke mu ijambo ni muzamuri ibiganza umunsi babimenye ubutunzi bwo kumenya ntibusha bupfa kumenya umuntu utamenye ko ari igikoresho iyo wagize ubutunzi bwo kwimenya ukamenya kukuri igikoresho umenye ibishubumenyi ugakora ibishubumenyi kandi sikabu nitage masikio nikupe kitu hapa uelewe Nehemia ngo aba umukosi ngo akora ishushanyo ngo arangije gukora ngo umwamara neza ngo abona kuko ari umukosi uri strong ufite agaciro uri smart ngo arangije imirimo ye ngo arashima akakubwire uri umukosi kuko ukora ariko turi umukosi udakora tangazo la injili yidata umwisuru muri ruratse kandi matayo ndanezerewe ma ukumbishuriye bino bi kinga andala la sanga konga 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 umukasi bisubiyemo nukora ariko udakora witwa nyina umuntu ariko turi umukozi ndimo gutanga itangazo rivuga ngo haracyari ki igikoresho agira amahirwe atatu nimutega amatwi kugira nyavuge mukomere imana mashimeshi amahirwe ya mbere Nehemia yabo nuko yabonye abakozi uwitwa Zerubabe n'uwitwa Ezra umusu uzabona Zerubabe aza kubanziriza imbere umusu uzabona Ezra ni professeur ordinaire numuntu uzi bibliotheque numuntu uri simate mu mutwe imana iguhezeza urubaberi urubaberi ashinzwe kubaka agashinzwe no kuba diversifata naho Ezra numuntu uzi amateka uko ibintu bitangira nuko bimeze nuko agira n'ubusabane n'imana ndasenga uyu mugoroba none imana iguheza amahirwe kuhura nande na urubaberi yongere guhesa amahirwe yo guhura nande n'umugabo witwa Ezra ni isezerano rya kera Ezra niwe mugabo wa mbere wakoranye n'umugabo witwa Musa na Samuel nibo bicaye gutya bandika ibitabo by'isezerano rya kera ngo barabisingizanya ngo abantu bose ngo bikubite amaso baravuga ngo abana abagabo banditse ndasenga uyu mugoroba w'uyu munsi wa none tugendane n'umuntu utari Zerubabeli tugendane n'umuntu utari Ezra Imana iguheze Ezra. Umusu uzabona Ezra uzakora ibishubwe. Umusu uzabona Zerubabeli uzakora ibikorwa ibyo twakwita ibyubwenjeniye. Ayo ni amahirwe ya mbere. Ngiye gutanga haleluya gira mvuga yandi magambo. Amahirwe ya kabiri ni muhesa Imana icyubahiro. Sama hey! Pasa konkani kaka. Amahirwe ya kabiri nuko yabonye umuntu umubwira amakuru ntabwo uzakomera utabonye umuntu ukubwira amakuru hari umuntu wakubwira amakuru akavuga amakuru y'incamugongo hari n'uwo
mwese ariko ashimwe data w'umuzu uwo mubwiye makuru yitwa Hanani Hanani bisobanura ngo numuka we ndasenga banaziri n'Imana yo mwizu ibahuze na Hanani ashababwira makuru uko Hanani nababwira makuru ministere muzayishorera neza ariko ni mubura Hanani ministere muzayishiramo kashagari ndimo ndasenga muri iki kinyejana n'Imana ibahe Hanani Hanani aramanuka asanga Nehemia ngo ari mu gikorwa Nehemia ari umukozi Nehemia atanga serivisi nziza inoze mu gitondo no kumugoroba no kumanywa atanga serivisi nziza inoze kandi by'ukuri yaduhamagaye irahari Chaka tatu, nukuchigiru muti. Ichakane, nukume
nyuwo banzirize imbere muri cyo kibazo Nehemiya aravuga ngo pasi wadi abanyisiraheli twayivuyemo twakoze ibyangwa nuwi peka dukora ibya ahindura system y'ubusabane n'Imana aravuga ngo jewe Nehemiya data mama na bene wacu pasi twakoze icya twari bikoresha ariko kubera ibyaha twakoze system y'isu yatuvuyeho aitagenda mukicha chabere cyane Nehemiya n'umurongo wa munani no kwicene ngo abishigire Imana ku ijambo yavuganye n'umugaragu wayo umukozi wayo witwa Mose iramubwira ngo nitukugarukira nawe uzatugarukira Imana ntiri kure ni wowe wayijanye kure ariko ibana n'abahe bakora ikabana n'abantu bafite kumenya ni hehe byafiri natangaza uyu mugoroba none n'abadukurikiranye mwese muri bikoresho by'Imana muracyari bikoresha umuntu wakugira kutari igikoresho ukaza umuheza amatwi tangaje uyu mugoroba none kugutangariza kuri ki uri igikoresho tiki cy'Imana yaduhamagaye irari kubereye maso ura yaduhamagaye yaguhamagaye irari ya kubereye maso gutinda kw'Imana kutuzuza mu bikorwa byayo kugira ngo tugaragare ko turi ibikoresho bifite akamaro ntabwo ari Imana itinda nitwe dutinda kutamenya aho byatuye kse n'umuntu uri kuri ko kukiyaga mpeze umuntu umunota umwe bekatekereza uzoheza Imana umwanya wawo kugira ngo ubanze urebe aho byafiriye Imana kuko yarakure iragukuza irangije kugukuza n'uburahane uzufata umwanya wo kubanza gukora meditation yo kumenya icyo Imana yagukoreye ikagushira ku isi icyo ugomba gukora kugira ngo ugaragare ko uri igikoresho uzobikora turabanyimbaraga barahane dore abasore batarwaye ni dore abandi Imana yagiriye neza ni ariko ikibazo s'Imana nitwe kudatekereza se mu bihe byacu niki twakora kugira ngo tugaragare ko turi bikoresha zose n'ibikoresha ibyo utuma byate ni byombo lakini si byote binafanya kazi Nehemiya arangije service akora iyindi amahirwe ya gatatu ni muhezi Imana ishobaye gira nyavuge ukomere Imana amashimenshi cyane iyo amahirwe ya gatatu ngo amenya ibyapfuye mu Yerusalemu ngo barangije kubikora nk'abagabo ngo yinjira muri system yo kubishyiraho Imana aravuga ngo Mana nibi nabyo Mana uzubinyibukiraho itagaza kirabaye no kuruka Imana ishobundi data yarambajije aramaze stadiye twari mu bibogobogo utararangiza ishuri rya secondaire cyagiye watekereza gute niki gihutekereza ute ndongera ndamubaza nashe ndabaste muse ukize neza kumbaza ariko rekanaje mbaze uri data cyagiye wambwiraga kuko nanshe ubwo ntise ngo ndangize kurabona ko ndakigenda ese cyagihe wowe wari kubibona gute reka mbabwire impamvu abantu bakwibasaho suko utariho n'ukuriho ikindi impamvu bakwibasaho bari bazi gukora ukabigikoresho kizana kamara ariko entrain tayo na sorti tayo isubiyemo iyo uri umugabo ukora haba icyitwa entre iyo uri umuntu uzi economy neza utinda kuri kuvuga ngo usohore cyane tugomba kubikora ushobora
ukomezaho ukamubyicaraho ukabikomezaho none sorti ikaba ke antri kaba nish niho abantu basavuga ngo uyu muntu numucuruzi ukome so burebure so bunini samashuri ah ah umutwe we ukora economy nes ima yatushize kwese kugira ngo tube ikoresha bibshare risakama ariko umuntu ari mu gukura keneza 25 ta entre ta sorte mu rwego urundi rwego agira sorte gusa iwe nokumuha gusa gasohora mbabwire mwa bagabo mwe muri ahangaha mwa basore muri ahangaha imana yandumye kuza kubabwira ngo haracyari bikoresha muri ibyo bikoresho ni mwebwe mwirinde mutaba gusa abantu bo gusohora kugira ngo imana itabone umusaruro igihugu ndikibone umusaruro isi ndibone umusaruro ni muntu vamara ahitata yanezerewe cyane nko turumuka gira vuga aya magambo nimuhezi maricwe nimugira mukira amina amina oh amina usifiwe Jehova amina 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 oh amina usifiwe Jehova amina amina haleluya Amina, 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 oh Amina, usifiwe Jehova. Ti wahabwa ibikoresho utuzuje kondisho zo kuba umukoresha. Ibikoresho ndi bimusa. Ibikoresho ndi bimusa. Ariko habuza kumenya kwicara kugikorwa ibikoresho ntibibuze ngiye kubivuga ibikoresho ntibibuze ariko habuze uwicara kugikorwa ngo ahabwe ibikoresho Gedeoni Imana imusanga hehe mu gikorwa habuza ngo uzikisha Nitamona Bwana wangu akini karibisha kule karibu upumzike imusanga mu gikorwa basingano ikano umutepa yasiki arimo kazi kandi wa Musa bamuhinduriye amazina ariko ndi bamuheza ibikoresho wa Musa reka nkubwire ukuganda uzamuka muri refu ni kugenda wegera uhabwa ibikoresho haleluya umusinguragera bisubiyemo we ukugenda uzamuka we nukugenda usatira guhabwa iki ibikoresho Gedeoni imusanze mu kazi imukuye mu izina imuhaye izina uko komeza gusatira imwegereje iki ibikoresho ibikoresho birahari byawe ariko impamvu utarabisingira ngo bitangire gukora nuko utari mu kazi nuko utari mu gikorwa Imana yagushize ku isi gukora ureke kurangara Gedeoni ngo arangize Imana iramubwira ngo abo uri kumwe n'abanyagwa bamwe nibasubireyo bibiri irambwira ngo amaze gukora icyo gikorwa ejo ngo riratabara nimusamuri ikiganza gira kugira mu kazi nimukomere Imana amashimeshe cyane dasangalale bibiri irambwira ngo arangize bakora igikorwa gikomeye cy'igitaramo cyiza cyane iramubwira ngo nta bindi bikoresho no guhaye ikibindi nguhaye ni muri nguhaye ni kondera kandi abo muzajana si ibihumbi jana na 300 kubwire uri igikoresho impamvu utarahabwa ibikoresho hari serivisi utaruzuza nimuzuze serivisi zikenewe kugira ngo musingire ibikoresho mbabwire uyu
nagazangenda nipendo narishikanye na hariya muri uyu mugi ndamanuka ngerana mu mutara kwa Joyce no mugi wa kwa Rubangura nasone karivuza kumangwa karivuza mujo ibikoresho abantu bose ngo sisi uyu mugabo nibite narinza akamaro kiki kigikoresho kuko naje ndike ndigikoresho ndarivuza nubu ndacyarivuza kuvuwa musi nitoza gutwarana bibiri ndanayisoma ntimuzakomera mutitwaje ijambo ry'Imana ngo muri soma hari ahantu muzagera ngiyi bibiri mfite zitatu ziri mu nzu z'amoko atandukanye kugira ngo umenye niki nashobora guheza abantu nkaho ni igikoresho gitanga ubuzima bwe ariko tubabajije mbeshi muri nta bibiliya bafite kwazi kurarangira udasoma ijambo ry'Imana hariyo serivisi ukeneye kugeramo hariyo umaze kugeramo uzahabwa igikoresho wamenye ko hari ibikoresho ugomba kwakira birumva abantu bakuze abantu bari muri revo yo hasi nubwenge bagomba guhabwa nimugere muri nimukomere Imana amashyi Kucuranga igisirimba Imana ibavuganira
Imani kirita Imani bafugani Imani bugira Anani namu bugira ngu huyu Ngu ni chombo changu kitiuli Aaaaaa Niki kore so change Change shkwe Chombo change Anana geni baka ni imani Imani namu bugira tisecheka Uyu niki kore so change Amasi abaye protocol mise ubu yahishuye imana ikuzamwe numu commissioner abantu bafite amazu yo kugurisha murebe Napoleon nabafite ibibanza murebe Napoleon yari tansaza n'umusumugabo uranga n'umugabo ukora akirukwa Mbazi nyagoto miraho nubundi arayaze Yaguhamagaye irahari Kubereye maso Yaguhamagaye irahari Mana we kubereye maso Yaguhamagaye irahari Yaduhamagaye irahari ikubereye maso humura Yaduhamagaye Yaduhamagaye irahari irahari mana we ikubereye maso humura Yaduhamagaye Yaduhamagaye ya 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 ikubereye maso Yaduhamagaye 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 Paulo! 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 Bamwita ngo numugizi wana ijuru riramuvuganira. Riramubwira ngo uyu muhamuvuga ngo numugizi wana. Muracari muri pass. Njawe ndi kumwe nawe muri press. Karakora ni igikoresho canje cejeje. Isi zakureba muri pass. Wowe akora nk'umukozi. Uri igikoresho. Wavuza senturi igikoresho wasirimbura igikoresho wacuruzura igikoresho haba nubweduri igikoresho ndahandu atari igikoresho mureke kurangara mubi bikoresho bizana isikama bizana ubuzima bwanyu bukaba mwiki mu akamaro
ijambo rya kabiri kuri pe kuri Pawulo nimuheze Imana ishobora muhara bari bamubonye barimo umugabo witwa Baranaba Pawulo aramanuka ngo ageze Yerusalemu ngo abantu bose baramuhunga n'abigishwa bamurebeye muri pase abantu bose ntibazakwemera kandi nubona uko yawemerwa n'abantu bose uzamenye ko akazi wayo ukora ntabwo karisimate Yesu yageze mu Bayuda bene wabo bamamukwitiriye ngo agere mu Bafarisayo bamubwira ngo n'abazayuda tuzemerwa n'abantu nubwo uzagenda gute bose ntibagukunda bose ntibakwemera reka kubwira uziyemere kawe k'igikoresho bavuge wiyemere bareke kuvuga wiyemere bakugambe wiyemere wewe ni wewe n'Imana ya nuririmba suplano bakwemere wewe ugende gusa bareke kukwemera genda gusa barakwemera nkande se habe na bene nyina baraba kibazo babemera se kaswe wewe Yesu yageze ku musaraba kuno ku musaraba bamwe baramwihakana si kaswe umuhungu w'ino wamezi ce wewe nacu umva kuki pasi sinsirimba nkawe sindirimba nkawe numvuga jewe gusa ndi gikoresho sinashaka amafaranga nkawe numvuga je kusa kondagira gute konda yashaka sinoririmba korari nkawe je mfite nziko ndi gikoresho bantu bose ndi bakwaka Baranaba barashomoka munda mukirisi umubwire ngo Imana iguhuze na Baranaba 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 mvuko yavuze Baranaba yamavuga ngo ndi mumurebere muri pasi nguyo je nari mbara umunsi yarimo akora deliverance gutya deliverance yarimo ayikora nari mbara ntabwo akiri wa wundi ni umuvuga butuma kimwe nato nahabaye none nimwiyegereze kugira ngo dukomezanye gakiza reka kubwira igihe cyawe nikigera uri gikoresha umwana izafungura umuryango haboneke Baranaba uzakuvuganira vuganira itangazo niwe rukuvuza induru je uko nabuze igisubizo ko nta muntu uraza kumvugisha ute kukuvugisha itonde Baranaba umunsi azaboneka azavuga kandi Baranaba ntazavuga kubwe avuga ibikorwa yabonye ibyo wakoze nimureke kurangara nimukore nimuzamuke hanyuma Imana itume ba Baranaba baze kureba ibyo muhaye mukora nibarangiza kubibona bazavuga ngo je nari mpari baba bahamye bakugira gute bakubiha nimukomere Imana amashigira nzarangiza ashira ubwoba bose baragenda baratashe muri gakondo yabo bavuye Imana bavuye Yeah.
nesereho no kurukima ni muheze imana cyo ni mukomere imana amashimishije umefanya ili umefanya lile nipa jina lako baba baba wa ushukuru ibintu bino bya Stefan ishambe ngo muhamye kuko ari umugabo ufite kwizera Umefanya ili, umefanya lile, umenipa jina lako, baba nina, na kushukuru. Ichaka bikuwa muhamye kumugabo ufite ubwenge. Baraka zako hazihesabiki, wema wako hauzoeleki. Umefanya ili, umefanya lile, umenipa jina lako, baba nina, na kushukuru. Umugabo wuzuye umwuka we tangazo nikupenili kwa yote umetenda baba nina kushukuru ichonga ya ngo muhamye ngo umugabo utagira ubute mu murimo tiki pepasi te visation de passe gikogwa cy'umugabo uzi ko ari igikoresho agira bamuhana nibyo akora biza bivuga kuruta amagambo tangaje uyu mugoroba w'uyu munsi wano ni mureke babara nababoneke baduhamye ariko ibikorwa byacu twadukora mu banazi nabyo bivuga kuko ibikorwa ni dikora bizavuga kuruta amagambo uyu mugoroba w'uyu munsi wano sinzi ko ba Stefan umuntu ikindi gikome cha Stefan ni muhezi mani cyo bahiba reka tangi haleluya ni musamu haleluya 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 Where are you going, Babas? Mukwa mukiriye na. Nishoki tunani, nishoki tunani. No, wosanga mubanazi. Haru munu tasu fugana nundi nes. Kanda gatala. Uma kukasu karangi. Haru kwa Stefan. Mwa mutera mabu. Yamani nuke. Araba ngo muawari. Kuko batazi choka kore. Umundu wawa igi kore. Atangi Babas. Abaza ashamu nzuru boss. Bamwitsi ndarigi Babas. Nimba hari umuntu mutumvikana yandi umusaba imbabazi kuko yikugira ngo bigikoreshe ugomba kuba mu isinda ryo gutanga imbabazi nimba hari umuntu akugiriye nabi cyangwa akakwambura ugende umubabari kuko nawe siwe n'abadayimoni bamute Stefano mwarata batarame gutya ndumwe zose imazi mani cyubahiro sema Kwisera ndikureba kubinu kugaragarira amaso y'umubiri nico chatumye yicisha Goliyati ibuye ibuye rimwe kitwaga kwizera haleluya uwite kanuruta rutamenwa Baba kira nutsi bose ubatseyo Nandi nandi bose n'umusenyi Uiteka Uiteka nurutare rutambe Baba kira nutsi bose ubatseyo Nandi nandi bose n'umusenyi Uiteka Uiteka nurutare rutambe Baba kira nutsi bose Nawahadi Nose Nose Arachari gikoresha Abandi ni banema tunebwe Abandi ni basubira inyuma Jumenya koko buri mundu wese afite inamba ye Je nabaye umukinyi Ariwo defanse kabana milie kabana wabite iyo milie itagize imbaraga babite imbaraga zabo zirashira baruta izamu defanse ugomba kumenya nefu cyangwa se disi muri kumwe nukuye kuguru azakinamo cyane kubangutse akaba ariho uja guhagarara yagira ngo arafata umupira ukawugarura ukawuheza mu mezi wawe
no kauzangura hari abakristo bazi ko ari bikoresha ni muzamure imana yadushize kwise kugira ngo tumenye ko turi bikoresha ngiye kurangiriza muri aya magambo mbabwira ikintu kijanye n'ubuhinzi mu magambo magufi ni bande bazi ikintu kitwa engrais chimique ifumbire ni bande babizi murabizi sawa ababyigiye baza bazana ubutaka bakabupima barangiza gupima bakavuga ngo aha hagomba kuja iyi engrais iyi nituyashira ntabwo tuzeze abakristo mugomba kumenya n'ikimani ko turi ibikoresho byayo turi ku isi kugira ngo tuyibyaze umusaruro n'iki kibura n'iki tugomba gukora iyo tubikoze imana irabanuka mbabwira iki kintu jana kivuga ariko numvise ngomba kivuga ibigize abakristo ni ukwizera ibigize abakristo ni ugukunda jambo ibigize abakristo ni ugusenga ubudasiba ibigize abakristo ni ukudacogora mu murimo ibigize abakristo ni ugutunga ubwenge bw'imana kuko nibwo yadushizemo ibigize abakristo ni ibikorwa ni munumve muri aya magambo iyo tukoze igikorwa kimwe gihagaze mu ijambo no kwizera abari kure baradukurikira ya kuvuga umugabo umwe wiwashu muri Kongo witwa Sirahe ni muhezi maricuwe ise aramubwira ngo Sirahe ntuja mwivuga butuma hari inyamaswa zitwa inkende sinzi ko mu kindi kinyarwanda twazita ni inkende nuko ko zirarya ibigori ko zirona ibintu byakomeye Sirahe ntuja mwivuga butuma isamubuza Sireri areba bunini kuko ari gikoresho areba ivuga butumwa areba numurimo aravuga ngo reka mbanze demobilize inkende nkuru izishorera izindi ni demobilize inkurikire Imana ibitegereza icyo ugomba gukora mu buryo bwo kwizera kugira ngo abataramenya agaciro kuri mu kigikoresho bakimenye Sireri aramana yongende mu rurimi rw'iri yacita ngo ni rubeta arayibwira ngo wangende kurikira ati gitanga ntimuyizi ngende muza muyumva ntimuyi ingane yama imanuka ingende no kugiti kurikira Siraheli no mu rugano iri inyuma yiwe n'imbere iseruka mu rubemba kwa Siraheli abwira se ati muzee wavuze amakuru y'inkende ko zihazona ibigori none ga ngiye inkende hasigaye ikibazo cy'umurima ndakirangije cyo kurinda umurima nta nkende zizasubira ko niyi yaje kurabona hari izindi zizoza Sirahe aja mwivuga butumwa turi ibikoresha ntiwabyemera ntiwona byumva kuko ndacurakora kuko n'ubundi icyo wakagombye gukora wararangaye Sirahe iyo aja kuba ka Isiraheli ija kuba ka Isiraheli nibihugu bitejeje imbere biba byaratanze nkinga cyangwa amafaranga Isiraheli akaja kwiga cyane ariko kuko tutareba ngo tumenye igikoresho kuko gifite akamaro n'ubu dufite abaye bacuranga ntimwabonye ko twarize franke yagiye ntimwabonye ko twarize na generalize ndivuga ntumvise ko yavuze ngo kora kuri base ntuyize uyu ni igikoresho twase karacuranga tukazamuka ni igikoresho ariko kugira ngo duhishurirwe abazi guhishurirwa totanga amafaranga yose tukagenda uyu tugatanga nka miliyoni zitandatu z'amadolari tukamubwira ngo umugore naza ature hano twamenye agaciro kuri abantu niba ni umunyafurika mutanzeho urugero kubera ko tureba hakupfi ntitumenye akamaro k'igikoresho ni ibisanzwe nzungu se harazi undi undi usa ntaza nka nzungu
undu santaza kama ene datari niko bimisi kugazana nu siraheri araho kani nsu nimu yubati haru kinkende tiza iliko alibire Kumbisho boye byose zagushira ejo diri bizina tawe mami ugineza kumbisho kumbisho shoboye byose we zagushira Manawe, Zina, Yawe, Yawe, Down with my
Harimsho soma ya harimsho tai shuri we. Ari komuri risenge sho. Wakiri zini baraka. Mani bahuji. Urumunya kenge wari se. Ariko harim panu fiti harini bini utarabu. Ariko kui no hani mbere tu se. Paulo, arava ngo na bamba ngo na Kristo na onugundi. Nyamara sinshuri ngo ni Kristo. Atanga ubutumwa arava ngo nageze kirenge mu cha Kristo. Namwe mu kigere mu cyane. Imirimo dukora kibikoresho bya Kristo. Abantu ni batubona. Haleluya. Bahite bakurikira ubutumwa turimo tuvuga. Isi twashobora kwikiza mu ndirimbo tukayikiza indwara zigahunga ariko ubukene ntibusohoke ariko ibikorwa dukora isi yakurikira abantu bagakizwa bakaja mu ijuru karibu umucungaji atikama tuzamura amaboko twese dusenge uwiteka mwami imana yacu mana igira neza mana y'urukundo n'imbabazi mana yaduhaye umwana wayo ikunda nk'impano ikomeye ijambo ryawe riratubwira ngo ubu nibwo bugingo ngo nuko bose bakumenya bakamenya n'uwo watumye ariwe Yesu Kristo washizweho ifatiro z'isi zitari zashirwaho kugira ngo ahinduke umukiza n'umucunguzi kugira ngo umwizera wese ahabwe ubugingo buhoraho kandi abyarwa ijambo Dongera reka tubwira ngo abamwemeye bose bakizera izina rye yabahaye ubushobozi bwo kuba abana b'Imana abo ibabyawe n'inyama ibora ahubwo babyawe n'imbuto y'Imana ubuzima bw'umuntu turagushimiye ko watubyaje umwuka wawe kandi umwuka wawe n'amagambo yawe amagambo yawe niwo mwuka Uwo mwuka ukomeza ubugingo bw'abizera. Uwo mwuka ubeshaho byose. Abana bawe kuri uyu mugoroba bumvise ijambo ryawe ryongera kuzana imuhamagaro kugira ngo bongere batere intambwe ituma baba ibikoresho bizima wikoreshereza kugira ngo bongere wiyeshe icyubahiro muri iki gihe bini bigaragaza ko aba bateye intambwe bakaza hano imbere yawe barako bafite ubukene bw'imbaraga zituma barushaho guhinduka ibikoresho bizima wishimira kandi ukoresha mu buryo bukwiriye kugira ngo bahinduke umusemburo wo kuzana impinduka turasenze mu izina rya Yesu kugira ngo muri uyu mugoroba imbaraga z'umwuka wera Zongere zize kuri buri wese zongere suzure ubuzima bwa buri wese suzura aba bahungu n'aba bakobwa kugira ngo mana uyu munsi no muri iki kinyejana bongere buzuye imbaraga imbaraga zizana impinduka imbaraga zikora iby'Imana ishaka imbaraga zisoza umugambi w'Imana turasenze mu itsina rya